Ndabashuhuje, nitwa Bolingo Bumuntu. Kuvuga ko hari urusengero abayoboke barwo binjiramo bambaye ubusa bagiye gusenga Imana, birashoboka ko hari ubwa mbere ubyumvishe. Uyu munsi ndagutsembereje muri leta ya Virginia, aha ni muri leta zunze ubumwe za Amerika, ahari urusengero rwitwa The White Tile Chapel, aho abayoboke barwo binjiramo bagiye gusenga Imana bambaye ubusa. White Tile Chapel ni urusengero rwamenyekanye cyane kubera ko abayoboke barwo basenga bambaye ubusa. Nibyo ubyumvishe neza, abasengera muri White Tile Chapel basenga bambaye ubusa. Ariko n'ubundi agace urwo rusengero ruherereyemo ni abanudiste cyangwa se ni abambara busa. Byatangiye bite kugira ngo abasengere muri iryo torero batangire gusenga bambaye ubusa? Umushumba mukuru wa White Tile Chapel, Pastor Alan Parker, niwe wabitangije. Alan Parker yafashe icyemezo cyemerera buri muyoboke wese kuza gusenga yambaye uko yifuza. Anabemerera ko n'uwaza yambaye ubusa nta kibazo, abahesha Imana icyubahiro. Uyu Pastor Alan Parker yizera ko Imana ireba umutima w'umuntu aho kureba umwambaro we. Alan Parker kandi avuga ko muri Bibiliya hari ibihe bikomeye by'ingenzi aho abantu bagaragaye bambaye ubusa. Yahereye mu gihe Adamu na Eva bari bambaye ubusa mu butani bwa Edeni batari bakora icyaha. Iyo nkuru iri mu Itangiriro, muzi ko byagenze. Yongeyeho ati ibindi bihe bidasanzwe bigaragara muri Bibiliya bishimangira ingingo yo gusenga twambaye ubusa ni mu bihe by'ibura bubasha bya Yesu, kwegerezwa ku musaraba kwa Yesu ndetse no kuzuka kwa Yesu Kristo. Mu gusobanura teori yiwe cyangwa se igitekerezo cyiwe, Pastor Parker yagize ati Yesu yavutse yambaye ubusa, yabambwe yambaye ubusa, ndetse no mu kuzuka yasize imyenda mu mva, bisobanuye ko nabwo yazukanye ubusa. Yakomeje agira ati niba Imana yaraduhaye ubwo buryo se byaba ari bibi? Ibi yabivugiye mu kiganiro bagiranye na CNN. Nyuma yaho Pastor Parker yongeye avuga ko kwambara ubusa bagiye gusenga ari ukuringaniza abantu bose, bikanabibutsa ko bose ari abantu basanzwe. Intego ya Pastor Parker ni ukwerekana ko nubwo abantu baba bafite ubutunzi cyangwa bakagira imyenda y'igiciro, bose ari bamwe imbere y'Imana. Yongeyeho kandi ati nta bwoba cyangwa igitutu cyo kuba mwiza kurusha abandi ku mubiri. Turi abantu bafite inkovu, turi uko turi, kandi tugomba no kwiga gukunda, kwemera uko turi. Abayoboke b'iri dini nabo bemeza ko kwambara ubusa ugiye gusenga atari icyaha, ahubwo ari ikimenyetso cyo kwiyereka Imana ukuri. Banavuga ko kandi Imana ireba umutima aho kureba imyambaro. Banavuga ko kandi kwambara ubusa mu rusengero ari ikimenyetso cyo kuba umwizerwa imbere y'Imana nta buryarya. Amateraniro yo muri White Tile Chapel ameze neza nk'ayandi materaniro y'izindi nsengero zisanzwe. Hari ukuririmba, gusenga ndetse no kwigisha ijambo ry'Imana, bimwe bisanzwe. Itandukaniro riri hagati y'itorero rya White Tile Chapel n'andi matorero asanzwe mwaryumvishe, ni ukwambara ubusa ugiye mu rusengero gusenga Imana. Gusa abakristo ba White Tile Chapel baza bambaye cyangwa batambaye,
umushumba mukuru we aba agomba kwigisha atambaye kugira ngo abere abandi urugero rwiza, kugira ngo kandi yerekane ko nta n'isoni biteye na mbibutsa ko iyi akiri Afrisound Media, njye muri kumwe nitwa Bolingo Bumuntu. Gusa nubwo abasengera muri White Tile Chapel babyishimira, ntabwo habura impaka ziterwa n'andi madini. Hari abantu benshi batumva uburyo wajya mu rusengero wambaye ubusa, cyane cyane abakirisitu b'inyigisho zisanzwe. Gusenga wambaye ubusa babifata nk'icyaha gikomeye, kandi banabifata nko gusebya Imana. Gusa ku rundi ruhande, abayoboke ba White Tile Chapel ntabwo ari uko babyumva. Bo bavuga ko gusenga wambaye ubusa atari icyaha kuko nta hantu na hamwe byanditse muri Bibiliya. Gusa nanone iyo urebye mu bihe bya kera cyane, Ubugereki bwa kera kwambara ubusa byari ibintu bisanzwe, cyane cyane mu mikino ngororamubiri n'ahandi hahurira abantu benshi nko mu mikino ya Olympique bakinaga bambaye ubusa. Nyuma y'itangwa ry'ubukristo, kwambara ubusa byatangiye gufatwa nk'ikintu kidasanzwe ndetse cy'icyaha mu mico myinshi y'ibihugu by'i Burayi. Kubera amahame y'idini, abantu batangiye kwambara imyambaro y'ikirenga, cyane cyane mu kinyejana cya 15 n'ikinyejana cya 16. Mu kinyejana cya 19 by'umwihariko mu Budage hatangiye kubaho imvugo ivuga ku kamaro kuko ubu umuntu yakwambara ubusa mu buzima bwe bwa buri munsi kugira ngo abashe kugira ubuzima buzira umuze. Uyu munsi mu bihugu byinshi cyane cyane i Burayi, nudism yemerewe ku mucanga runaka muri siporo cyangwa mu mahoteli yabugenewe. Mu Bufaransa, Espagne no mu Budage hari ibice byinshi byagenewe aho hantu bashobora kwambara ubusa nta nkomyi. Nubwo urusengero rwa White Tile Chapel abenshi barunenga kandi bakarwamagana, gusa abarusengeramo bavuga ko bafite imyemerere myiza kandi babana buri munsi n'Imana mu budahemuka nk'abandi bose. Njye twabanye mu kiganiro, nitwa Bolingo Bumuntu. Ubite gukanda subscribe. Ndabakunda, Imana ibarinde.